Gacuguse, gacuguse, gacuguse cyane cyane cyane. Kwacu muganga. Gacuguse cyane, gacuguse, urambwira ibyo urabona. Ndi kubona ibintu biteye ubwoba. Gacuguse, ni ibiki ubonye? Ni ibiki? Mazi ari guhinduka amaraso. Ongera ugazunguze. Biteye ubwoba, biteye ubwoba. Ni wa muntu, ni umuntu wakwangije. Oya, biteye ubwoba, amazi yahindutse, amazi yahindutse. Ni umuntu waguhemukiye. Mana. Reka aho ngaho, hagarara uri kureba muri salo kugira ngo murebere, hagarara uri kureba muri salo kugira ngo murebere. Mana we, baranyishe. Muganga. Urabura, urabura, reba, ni wa muntu waguhemukiye, ni uyu. Muganga we. Uri kumureba nk'uyu, uri kumubona. Baranyishe. Genda wicare hariya, genda wicare hariya ndagufasha, genda wicare ndagufasha. Niyo amabuye nizaniye, niyo nizaniye. Njye ntabwo bimeze neza, nabonye nimero kuri YouTube, numva ko hari nimero z'umuganga, ko ajya avura abantu bafite ibibazo bijyanye n'inyatsi. Inyatsi. Ndangije nimero ndayifata, ndayihamagara. Uwo twavuganye muganga andangira ahantu akorera. Ndetse naje ndi kubaririza abantu, bambwira yuko ari ahangaha Baramuzi. haba muganga. Ubwo nanjye nururutse moto. Oh, nturutse kure cyane, ahantu hitwa mu murenge wa Kabatwa. Kabatwa. Ni mu karere ka Nyabihu. Muri Nyabihu. Gusa rero naje ndi kubaririza, ndangije Muganga mwaravuganye kuri telefone ahubwo? Twaravuganye, ndamuhamagara, ambwira ko ari muganga. Yaramfashe, arambwira ngo tuzabonane. Rero hari ibintu yantumye, ibi bintu mfite, nabaye nk'umusazi arega. Njye njya nkura nahuye n'ibintu by'inyatsi, nta kintu njya ngeraho. Rero ibi bintu mfite ni ibintu yantumye. Yewe musore, uraho? Turukumvikana, turukumvikana. Ndabona wahageze, isaha naguhaye ndabona wari ugiye gukererwa. Ibintu nagutumye wabizanye? Ibyo bintu nabizanye. Amabuye nagutumye ari he? Nayo ndayafite rwose. Yarambika aho ngaho imbere yawe, yarambika aho ngaho imbere yawe, ndi kukureba. Yarambika aho hasi, aho hasi ku meza, ku meza aho ngaho imbere yawe. Nabikoze rwose. Fata urupapuro, hari urupapuro ufite? Amabuye nagutumye ari hehe? Yarambika aho, yakuremo icyo gipapuro, yarambika aho ngaho imbere yawe. Amabuye mwandumye rwose nayazanye, nayazanye, nabyubahirije. Ngaya. Fata urupapuro, hari urupapuro ufite? Bo, hari jenda nari mfite kuko nari ndi gushakisha n'akazi. Kuramo Ariko urupapuro rumwe, kuramo urupapuro rumwe. Haguruka, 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 nta muntu uvugana n'abakurambere yicaye. Ndabikora, ndabikora. Hano mbafite jenda njya nshakiraho akazi, nabikoze rwose. Urupapuro rufate uruzingazinge. Yego. Numara kuruzinga urambwira. Kuruzinga nabikoze. Warangije kuruzinga? Urupapuro naruzinze rwose. Vuga, vuga ibibazo byawe byakuzanye byose byo ufite kugira ngo mbashe kugufasha, ufashe urwo rupapuro mu ntoki. Bo, icyanzanye hano gikomeye cyane kuruta ibindi ni inyatsi nahuye nayo. Ntabwo njya nkora ngo bikunde. Ndacuruza bikanga, nahinga si ibyo nsaruye simbonemo umusaruro wabyo. Mbega buri kintu cyose cyaranze, n'urugo rwagiye rusenyuka bitewe n'inyatsi. Fata urwo rupapuro uruzingazinge, nkurebera abantu baguteje inyatsi cyangwa icyabiguteye. Nuza kuruzingamo imitwe yombi, ururambe ucire amatwi hano, urambike mw'ako gakoresho kari imbere yawe. Yego, murakoze muganga, ntabikoze. Ucire amacwande. Nabikoze. Rambikamo uvuga ati: "Babyeyi, Babyeyi, mumfashe, mumfashe, Munkureho iyi nyatsi. N'umuntu wayinteye. N'umuntu wese wayinteye. Wabigizemo uruhare mumugaragaze. N'uwabigizemo uruhare wese. Mumugaragaze. Mumugaragaze. Ufata amazi usukemo ako gasorori, urambwira muri ako kantu kari imbere yawe, urambwira ibyo ubonye. Mumfashije bakagaragara, mumfashije bikagaragara. Abantu banteje iyi nyatsi, abantu banteje iyi nyatsi. Fata amazi ukarabire hejuru y'ako kantu. Fata amazi ukarabe intoki zawe hejuru y'ako kantu. Oya, fata kwa ayo ngayo ari mu ayo ngayo, usukemo, usukamo, ukarabe, ugiye ukarabe. Karaba inshuro eshatu. Ongera ayo ngayo asigaye yasukemo. Mwana we! Rekeraho, cugusa. Fata ako kantu ugacuguse, gacuguse, ugacuguse cyane cyane cyane. Kwacu muganga. Gacuguse cyane, gacuguse, urambwira ibyo urabona. Ndi kubona ibintu biteye ubwoba. Gacuguse, ni ibiki ubonye? Ni ibiki? Mazi ari guhinduka amaraso. Ongera, ongera ukazunguza. Biteye ubwoba, biteye ubwoba. Ni wa muntu, ni umuntu wakwangije. Oya, biteye ubwoba, amazi yahindutse, amazi yahindutse. Ni umuntu waguhemukiye. Mwana we! Rekeraho, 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 rekeraho. Fata ayo mabuye. Biteye ubwoba. Fata ayo mabuye. Utambuke hano ku gicumbi, mwereke ibyo ukora. Nayo nyazane? Uyafate, uyazane. Fata ako gakoresho kari imbere yawe, ako ngako uri kureba. Gafate, tereramo ayo mabuye, tereramo, tereramo, tereramo. Uri kureba hano, terera hano, wigira ubwoba ubikoramo. Yashyira aho ngaho imbere yawe. Birabizi. Tereka aho ngaho, hagarara uri kureba muri salo kugira ngo murebere. Hagarara uri kureba muri salo kugira ngo murebere. Mwana we, baranyishe. Muganga! Urabona, ubona, yego, ni wa muntu waguye mu kintu, ni muntu. Muganga we! Uri kumureba, mubona. Baranyishe. Genda wicare hariya, genda wicare hariya, ndagufasha. Genda wicare, ndagufasha. Niyo mabuye nizaniye, niyo nizaniye. Icara aho ngaho, icara. Nanjye Aho binteye ngaho. ubwoba. Imbaraga z'abakurambere, ni imbaraga z'ababyeyi. Nanjye nibyo wayizaniye. Ni imbaraga z'ababyeyi. Nibyo wayizaniye. Umuriro, umufuragiro bagutumye wawuzanye? Umufuragiro bagutumye wawuzanye? Nawo nawuzanye. Urambika aho ngaho, ukomerera aho ngaho imbere yawe. Nurangiza uze musige umuti, ugende uwo umuti, ugende uzagaruka uje kubishima. Aho. Nawo nawuzanye, nguyu. Ndi kumva ubwoba bunyishe. Ni amabuye asanzwe nizaniye. Nyine yashize, byarangiye. Ubwoba buranyishe. Ntayo nizaniye, n'urupapuro narukuyemo mu kayi yanjye, mu ijenda yanjye. Uwo musore, nizere ko umuntu wakugiriye nabi umubonye, mukweretse, ndanamutwitse. Nose mugabo, ubu arahiye? Arahiye. Genda, ibintu byawe bizagenda neza, ndakuvuye. Genda, ugiye gusigara ku gicumbi, uzagaruka uje gushimira numara kugera ku cyo waje gusabira cyose. Vuga, fata kwa mafaranga ku meza kwa ngo yarambitse, uvuga ati: "Babyeyi, Babyeyi, aka gatabi mbahaye." Babyeyi, aka gatabi mbahaye, Mumfashe mugumye mumbereyo, mumfashe nzaza kubashimira. Mumfashe mugume mumbereyo, nzaza kubashimira. Kubera ko munyeretse umuntu wangiriye nabi. Munyeretse umuntu wangiriye nabi n'ibyo yankoreyeho byose. Ngaho murakoze, babyeyi. Murakoze, babyeyi banjye. Ngaho fata urugendo ugende, uzaza kudushimira. Murakoze, murakoze, muganga. Muko ni wowe ukurikiyeho, nawe ni wowe ukurikiyeho, ni wowe ukurikiyeho. Wambwiye ko wazanywe n'iki? Uhagaze aho ngaho, ugumye aho ngaho, guma aho ngaho, kuko n'ubundi twarangije kukubona. Icyo icyakuzanye ni igiki? Wakitubwira? Nazanywe no gushima, ariko ibintu biteye ubwoba, ariko nanzanywe no kugushima. Niyo mpamvu wahamagaye n'itangazamakuru kugira ngo ubabwire ibyo wagezeho? Mbabwire ibyo nagezeho, babone ko nahindutse, ubuzima bwarahindutse. Ishimwe wazanye rishyira aho ngaho imbere yawe hamwe n'abandi aho ngaho, kuko n'abandi niho bari gushyira ishimwe bazanye n'ikindi kintu cyose bazanye mu gicumbi. Nari hasize. Uri gucuruza bikagenda nta kibazo? Biri kugenda nta kibazo pe. Usanga ugenda ugumye ucuruze kandi ucuruze neza. Utambuka nubwo icumbi ngo uhe umuti ugenda uzagufasha kugira ngo hatazagira umuntu ugera kukwangiza. Bose rero ugira urugendo rwiza. Ubwo uzaza kutubwira aho ugeze, natwe tuzaza kugusura tukubaze aho ugeze mu bikorwa byawe.